Asubije ngo ko avuye muri APR yaba apfuye. Byaba Ni birangiye. amaraso, APR ni amaraso. Ejo uzapfa. Amaraso yavuye mu muntu, Pacson, None se uhita upfa. Reka ejo tuzakugurira cercueil. Ejo uzapfa. Tujye gura Kuko ikipe cercueil. uzayanga. Mu kiganiro APR cyanjye uzayanga. bajye gukanda akanyenyeri cya cercueil yawe, cercueil yawe. Maze kureba Tuzayizana kuri stade. Maze kureba match za APR. Tuzazana cercueil kuri stade. Naramenyereye. Tujye tugushyira mutabari kuzambabarire. Reka Tumushyire muri cercueil, tumushyire mu sororo. Sozanye na Mutabaruka. Ejo ariko Mutabaruka. Ejo Pacson ntabwo ajya abona umwanya, nicyo kibazo. Nashaka kumuzanira invitation. Akaza kuri match. Akazaba yicaye. Kugira ngo ibyo akubaza birebe. Ariko ikibazo Mutabaruka. ejo urumva ikibi cy'intare ni kimwe, buriya niba n'izindi nyamaswa, intare iyo ihuye na Pacson akayikomeretsa, Pacson afite aho guhungira. Iyo uhuye na Mutabaruka, iyo ntabwo ireba ngo ni Pacson wabikoze, Mutabaruka agomba kwishyura ibyo Pacson yakoze, Etincelles ibyo yakoze. Hajya. Ntabwo APR izareba ngo ni Gasogi, ngo urabona ngo ariko ngo Niyo izabyishyura. None.